By'ubumwe uyu munsi turi ku cyumweru tariki 25 z'ukwezi kwa gatandatu mwaka ni 2023. Twa tuje mu studio za by'ubumwe mu bisanzwe kugira ngo tuganire ku mutekano mu karere, izo ntambara twagumije kuba tuvugaho kuva umwaka n'amezi angahe birashize, tubasobanurira uburyo Kagame na RDF barimo bategura intambara yo gutera Congo, byaba na ngombwa Chief Zombi bakazifata nk'uko bari basanzwe n'ubundi babirota. Mbyita kurota kubera yuko mu by'ukuri turabizi neza ko Congo ari iy'abakongomani, ariko ikibazo ntabwo ari Congo. Ikibazo ni ubutunzi buri mu butaka bwa Congo, cyane cyane mu burasirazuba bwa Congo, aho hari amabuye y'agaciro akenewe kuri uyu munsi wa none. Aho muri ya programu ya Amerika bita Green Energy hazakenerwa imodoka zikoresha batteri electric, ayo mabuye yose akabava muri Congo. Aho bavuga ko 80% y'ayo mabuye akenewe ku isi yose ava muri Congo, akaba ariyo ntandaro ya ziriya ntambara zose mubona zimaze imyaka 20 yose ziyogoza kariya karere. Aho tuvuga hagati ya 18 na 12 z'abakongomani baziguyemo, ngo tutaretse n'abasirikare bose baba bagenda bazigwamo, abana b'abasore baba bagenda basiga imiryango, basiga ababyeyi bagira gute. Ibi byose akaba ari ingaruka z'izi ntambara. Turagaruka tureba uburyo twumvishije ko nk'uko byakomeje kugenda bivugwa, Congo FARDC ikaba rwose mu bushobozi ifite, cyane cyane ko banabo bafite mu karere k'imirwano yaragejejemo abo twita abacancuro cyangwa abo twita abatekinisiye b'abamesonere bava mu bihugu by'Uburusiya, cyane cyane buriya muri za Rumani. Akaba ari abantu baba bafite ubuhanga mu bijyanye n'intambara, cyane cyane dukeka ko ari abatekinisiye bagomba kuzakoresha ibikoresho bimwe na bimwe bikomeye cyane, kuko twabonye ko Congo yigwije bitwaro bikomeye cyane. Ibyo biri kuri standari FARDC cyangwa abasirikare ba Congo batazi gukoresha, haba kubidashisha, haba kubikorera maintenance. Byumvikana ko haba hakenewe abantu nk'abo ngabo bagera ku 1000 bari mu karere k'imirwano hariya rwose biteguye intambara. Aho niza kubabwira ngo Kagame atera Goma, FARDC itera Kigali, bizagenda gute? Cyane cyane ko tuzi ko Congo intwari irimo kwibikaho zose bashobora kurasa Kigali batiriwe bambuka umupaka. Intambara generali zayirwana zayitsinda, ese abajenerali barimo kumupangira intambara bafite amakuru yuko FARDC irimo gupanga nayo, cyangwa se niba abajenerali b'abanyabwoba nababwiye nti abajenerali Kenyege badashobora gusesinga commander in chief ariwe Paul Kagame, bamubwire bati afandi intambara noneho ntibishoboka, turimo turasoma map tugasanga bidakunda. Kandi koko urebye ibikoresho FARDC imaze kwigwizaho batangije intambara, we strategique za RDF bashobora kuzihindura ivu mu gihe gito cyane rwose nk'icyo guhumbya birimo birigaragaza, cyane cyane ko abatekinisiye turimo tuvuga abacancuro ngeza mbita abamesoneri, kuko nabaje gukoresha imbunda zaguzwe wenda muri FARDC badafite abatekinisiye yo kuzikoresha, ariko izo zose nubwo ntazivuga izo ari zo, ariko hari ibikoresho bimwe na bimwe mfiteho amakuru byerekana ko bashobora no kurasa rwose Kigali batigeze barenga umupaka. Byerekana ko intambara ya mujenerali agiye kuzarwana, mvuga wa mujenerali Paul Kagame yapanze nyinshi z'amanyanga menshi cyane, ariko urabona ko iyi ngiyi yaramugoye cyane, ko n'abazarendo tumutse ubona ko barimo bamugora cyane. Ariko tukibaza ngo abo bamesoneri 1000 abo mwita abacancuro 1000 n'abatekinisiye kabuhariwe mu gukoresha zaba ari izo mbunda, yaba ari izo za shari de komba,
yaba arizo artery, zaba arizo za madrone, yaba arizo za indege zose, byumvikana ko Kongo yaguze ya morode irimo iramoderniza igisirikare cyayo, igura ibikoresho bikomeye cyane, hamwe Fata ashobora kuba avuga ati Kagame niba uri umugabo teragoma, ni nayo yabwiyeho ku gahunda ihari, Kagame teragoma Fayez yinjira i Kigali, kandi nivo Kinshasa imaze kugeraho point strategique za RDF bashobora kuzisenya mu gihe gito cyane. Kigali rwose ntibagire na riposte n'imwe bakora, kubera yuko nta banga ririmo. Igisirikare cyo mu kirere, intambara mu kirere, nta banga ribamo, habamo ubushobozi, habamo ifite capacity. Izo ndege mwabonye ko Congo yashoboye perquisitiona indege mu Bushinwa, izo bita UH-17, izo ziri kuri gipimo kimwe na Sukhoi 35. Ibyo ni indege sinkeka ko Kigali bafite radari ya detector zishobora kurasa mu Rwanda igihe icyo ari cyo cyose, umunota uwo ari wo wose. Ayo mpamvu ubona ko Fides ntabwo iri bizi imwe yategura intambara contre Kigali, ntabwo irimo gutegura intambara ya Masisi. Intambara ya Masisi bigaragara ko basa n'abayirekeye ariya magroupe ya auto defense Wazalendo, nibo barimo kurwana ziriya ntambara, ariko bigaragara ko Fides yo irimo kudiringa cyangwa irimo guprepara intambara, aho bavuga bati muteragoma dutera i Kigali turasa muri base aho turuka. Ariyo mpamvu mu gihe cy'umweru twabonye amakuru ko hari abasirikare benshi barimo bamanuka berekeza muri Nyungwe, barenga bari hagati y'ibihumbi bitanu n'ibihumbi icumi. Gahunda ari ugutera baturutse muri mu majyepfo muri Sud. Ese iyo gahunda ni iyi, ni ukujya kuranforsa Red Tabara muri ya misozi rero hariya, ntibanatindamo. Objectif kwa no gutera Bujumbura. Ese Abarundi bimeze gute? Abo nabo bari magabo ntibaryamye, cyane cyane ko tubizi ko no kuba Red Tabara itaragize ikigeraho, ari amabata amwe n'amwe y'Abarundi yazamutse kujya kuziba iriya nzira ya Rusizi, aho zavira hariya hose. Abarundi nabo bacanye ku maso bavuga bati Kagame yarababeshye, ntabwo azatwinjirana, ntabwo bizakunda. Bikwereka ko Kagame arimo kubara imibare yo guteragoma agasanga ntayo, akaba ashobora guhitamo gutangirira muri Sud kugira ngo arebe ko yakwiye vita guteragoma, kugoma ibimaze kuyigeramo, ibikoresho birimo, abatekinisiye barimo, hariho turimo kuvuga bari muri bariya ba mercenaire bitabajwe, ntabwo bitabajwe ngo baze kurwana rwo ku intambara hariya kujya kuri teri kurwana nk'uko babazenda barwana, ni abatekinisiye bitabajwe kuzakoresha za mbunda zikomeye, bya bikoresho bikomeye byaguzwe na FARDC, bashobora kuba badafite abatekinisiye babo. Ngaho nkubwira ngo ese Kagame arafata goma? Ibyo ntabwo mbibona, ni ukwijomba ibikwasi mu kirenge, kwitera inshinge mu kirenge, kubera ko nk'uko amakuru ahari kandi dufite kuri radiyo ubumwe, Kagame ateragoma FARDC imusanga i Kigali, kandi yazaba ari intambara yo mu kirere. Tubuze kujya kureba turebe se mu buryo bw'igisirikare umubare w'igisirikare bafite Kongo ntitwabijyamo impaka, igisirikare cyinshi nubwo bakomeje kugira ikibazo wenda cya management yacyo bitewe n'uko Kagame yashoboye gucumekamo za maneko cyangwa abagambanyi benshi, ariko bagenda bademantera. Ibi byose tugatuma tubibona ngo ese Kagame azatera goma? Yaba barase iyo yicanye n'abakabe bakareba risike zirimo, baba bafite amakuru se ku bikoresho Kongo irimo gura na kapasite yabyo n'aho byarasa? Ibya byose barabifite, kereka nimba wari abajenerali begereye Kagame batamuha amakuru y'ukuri. Ariko mu by'ukuri ndabizi ko nawe abizi ko Kongo irimo iriyubaka cyane, kandi iyi ntambara izatungurana, kandi barebe ku buryo hari kamwe muri FARDC, hari kamwe i Kinshasa, hari ibyo bapanga
Fidesz imaze kugura ibikoresho bimaze kugera kuri nivo rwose, navuga ko kumanuka muri kuri Kigali byaba ari rwose nk'ubufindo, kuko azaba ari intambara guerre technologique yo mu kirere, aho bashobora kurasa aho bashaka bagasenya ibikoresho bya RDF igihe ibashaka, kuko byose biri kuri GPS. Kandi ureba ibikoresho baguze, ukareba n'abatekinisiye barimo kuzana, ibyo byose barashobora. Ariko tukaza tukibaza kuti kubona abajenerali babayeho kugira inama perezida, abajenerali batinya perezida kumubwira ko Kongo irangije kubadepasa ku bijyanye n'ibikoresho by'intambara, aba yumva ko ngo agifite icyizere ko azatsinda iriya ntambara. Njye narabwiye ngo buri mujenerali wese agira intambara ya nyuma arwana, yayitsinda akaba marshal, yatsindwa agapfukama. Iya Kagame yo nababwiye ko yayitsinzwe kuva umwaka ushize, umwaka n'amezi n'abiri ashize, mubwira nti amakuru ndayafite, RDF ntibazabeshye, nta gisirikare kirimo gishobora gutona. Icyo nemera cyo bagira igisirikare gishobora gukora ibyo twita operasiyo spesiyale, ni amaoperasiyo ushobora gukora mu gihe runaka ariko utazahatinda. Ibyo byo barabishoboye, gutungura ahantu bagatungurana, bagakora operasiyo bashaka, bakagera ku ntsinzi ariko itazatinda. Kakanya niyo yavuga uti fayda zigiye gupanga urugamba ruzama amezi atanu nonstop. Eske mu Rwanda dufite iyo kapasite yo kuba twarwana amezi atanu urugamba rudahagaze? Ayo mafaranga arahari, izo mbunda zirahari, ayo masasi arahari, ibyo byose birahari. Kongo yo nta susi ihari, kuko ntawe utabaha ibikoresho kuko bafite kashi. Buri bihugu byose bifite izo mbunda n'amasasu birifuza gukopa cyangwa guhereza Kongo kubera ko ni kashi kashi. Habamo amatransaction ya dona. Uri sivinga n'ukuboko kw'iburyo ugatanga n'ukuboko kw'ibumoso, kashi kashi. Ariko ukabona ko mu by'ukuri ibyo tubabwira izi ntama amakuru tutavugira hano dufite. Batangiye kuvuga ngo abamisiyoneri 1000 ngo mu karere k'imirwano ntabwo ari abaje kurwana hariya kuri tere za Kibumbu, ni abatekinisiye baje kuzakoresha ibikoresho bishyashya Kongo yibitseho, bishobora kurasa mu Rwanda aho ari hose kuri poste strategique. Ariyo mpamvu ubona ko abantu ba Kigali bafite ubwoba, ariho nababaza ibintu. Ubundi bariya bajenerali bamuvugamo ukuri? Kagame afite amakuru y'aho Kongo igeze, cyangwa baramubeshya bati abakongomani baravuga gusa ni ibigambo ibikorwa ntabwo? Hari umuvuga ngo Banyarwanda, Nyarwandakazi, ibintu bikomeye cyane, kandi turimo kubona ko Abanyarwanda bagomba guhaguruka bakamagana ibi bintu. Turabizi neza ko hari inama izahuza Abanyarwanda, dushatse kuvuga ineza y'Abanyarwanda shaka kuzica, bakaganira ku byiza by'igihugu, bakaganira ku buryo igihugu cyayoborwa. Bikwiye ko ibi byose nyine tugarabibona. Uyu munsi nkunda kubabwira ngo Kagame na FPR bafite byinshi byo gutanga mu nyungu zabo, bagatanze inda ya bukuru. Ibi ni ibintu twirirwa tubabwira rwose tubigisha. Nk'iyo ndavuga intore ko bari abajenerali ba Mugabe, ninde wa amapeti? Ni amapeti ya itekisirwa. Buryo mvuze amapeti ya itekisirwa, ntabwo mba mu by'ukuri nkukanangira gute. Ni uko umujenerali muzima ushobora kwemera ino ntambara ngo ibe, azi yarize igisirikare nyacyo koko, azi icyo twita raporo de fosi icyo ari cyo, akunda u Rwanda, ntabwo wakwinjira mu ino ntambara bagiye kwinjiramo. Ko kumbwira ngo umwana azajya ku rugamba na Kalashnikov na mashini gani na RPG mu gihe hejuru y'umutwe we hariho za Sukhoi 35, hariho za drone, hari za misiri à longue portée. Turimo turayibona rwose, Kongo imiteye ubwoba ku buryo sinzi niba Kagame izo ntambwe zizajya gutera kiba muri kiriya gihugu, ashobora kuzacaho ubundi akajya komandingira kuri telefone, yabwira bariya ba Mubarak
naba Vincent nyakarundi cyo gukora dore ko biyemeje kuzamufira ariko ibi byose nka mvuga ngo banyarwanda banyarwanda kose ntabwo ari inyumira kumwe urebye uburyo Kongo irimo gutegura intambara mu kirere biteye ubwoba ibi babimenye ndabizi ko bafite intelligence barabizi batera goma Kongo itera Kigali muri base ariko wareba nivo n'abatekinisiye bazanye ku rugamba uretse gushaka kwicisha abanyarwanda ariwo nkunda kuvuga ngo Kagame na FPR dufitanye urubanza nyuma y'ibi byose dufitanye urubanza ko twabagiriye inama banga kumva ibi byose byaje tubireba ako intambara igiye ko turabizi umujenerali wese agiye intambara nyuma Rwanda yayitsinda akaba marishari yayitsindwa agapfukama ibi nabibabwiza ukuri rwose nta doubt mbifite abakibeshya ko wenda bazakora ibitangaza abitangaza bindi barimo bashakisha uburyo bakwica Felix we na ngore ko havuka ku biyo kuko Felix bigaragara ko ari umuntu ufite n'Imana muri we niyo imurinze kuko barabigerageje ariko cyarananiye ariko bavuga ngo turimo turinjira mu bihe bibi ngo Kagame muri abari imibare muri nord akavuga ati goma kuzakira bizangora reka ngiye guca mu majyepfo muri side ariko aho nabo barimo baramubera izi ntambara agiye kuzinjiramo sinzi ibyo azazirwana sinzi uburyo azazijira uretse kwicisha abana ba rubanda nibwo nkunda kuvuga ngo iyi ni intambara ya nyuma Kagame arimo apanga kandi agiye kuzarwana kandi azatsinda kuko yarangije kwitsinda pe kuko arabibabwiye iyi ni ibintu nababwiye njyewe nayo babwiye abakuru mbanya afite uretse kurushya cyangwa gusetsa imikara niko abantu bajyaga bavuga niba Kongo imaze kugeraho u Rwanda no ntabwo twuzuzanya izo ntambara by the way ariko rero hano aho igisambo kigusanga mu rwego rwo kwiba kikanagukubita kibuzida mu kuba kigujije kwiba intambara niho zishingiye si intambara zo kwiba ubutunzi bwa Kongo aho Kagame abakora ubukomisiyoneri kuri ba mpasi bihugu kugira ngo babitwarire ubusa mu gihe Felix avuga ati njyewe tugomba gukora ku buryo Kongo byungukiramo mwunguke natwe twunguke kandi koko nibyo ndabona ko bahisemo kuba umukozi wa mpasi bihugu kugira ngo ushobore kunyunyuza ibihugu bya Afurika ariko ibyo byose tukabona ko bigiye kujya ku iherezo ariko ikibazo gikomeye cyane ni intambara banyarwanda iyi minsi irimo yegereza mu kwa karindwi ntabwo ari myiza keka ari abajenerali niba tinyuka ukabwira sebuja batari ko ibi bintu fanda ntabwo bishoboka wenda azabyumva ariko ikibazo kiriho ni uko bigaragara ko bose ari abakawadi bafite abajenerali b'abakawadi koroneri b'abakawadi abamajoro b'abakawadi abakapitene b'abakawadi bajyanwa kubagwa nk'imbaga niko mbyita ufite kalashinikovu ukagira rapidi ukagira na mashini gani ukajya mu misozi ukajya muri masisi hariya ubizi neza ko hari za sikoyi zizakuza hejuru zitabataba umunsi turimo tuvuga ni imisozi ya masisi yuzuye imirambo iracyariho imirambo ahantu hose izi gihe ntambara nk'ubu mu bimwe bibiri bishize izi ntambara RDF irazigoye cyane rwose ukibaza ngo rimaze iki kugera jenerali mirongo itanu na bangahe badashobora kugira inama perezida wabo amubwire ko intambara agiyemo habayemo kwibeshya kwinshi cyane ko bibeshye kuri Kongo ibi byose nkaba mvuga ngo banyarwanda nyamara batazi tugiye kwinjira mu bihe bibi ariko nongere ngaye abo bose bari mu myanya ifata ibyemezo mbabwira ngo nyuma y'ibi byose bazaba urubanza banyarwanda iki ni igihe cyo kwitandukanya n'umwanzi banyarwanda iki ni igihe cyo reba kure ba jenerali mwongere mutekereze nimutsinda iyo ntambara bizagenda gute ba koroneri mwongere mutekereze mugatsindwa intambara bizagenda gute hariho ngumye mvuga ngo ibi bintu izi ntambara babibabwiye
bihagamye nta mujyanama ufite kabari bo barakubeshya ebora cyukora mu bigaragazo cyane mose ndabivuga ngo nyuma ya Kagame na FPR dufitanye urubanza Kagame nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza ntacyo mbeshyaho muzayibona kandi abagizemo uruhare mu izi ntambara bose hari icyo abanyarwanda bazababaza iyi ntambara ntabwo ari ngombwa na n'uyu munsi ubu none haracyari amahirwe yo kuba babivamo bidahitanye abanyarwanda ariko wifuza ngo azarwana mpaka ku wa nyuma nk'uko buriya abajenerali bivuga navuga ngo bashaka kuhunga mu rya Kagame aho yavuze ngo igihugu yasanze ari imirambo ngo dayisiga ari imirambo mu by'ukuri yaba ari byo mapanga kandi mu minsi yashize numvise Kagame yavuze ngo abafite imyaka 50 n'abafite 40 ngo nta n'umwe uzamubona ava ku butegetsi kuko azabanza kubica cyangwa azakreatinga izo ntambara zibanza kubica ari bazabanza ku rugamba imbere n'ibiki byose yarabivuze exactement ya styria ya Hitler yakoresheje mu ntambara y'isibwe yatangiye kumanura ni ibi ngibi abamvuga ngo abanyarwanda n'abanyarwandakazi rebe kure mutekereze kubera ko ibintu bigiye guhinduka kandi birihuta cyane ba general muzahitamo kuba kuri side y'umuntu bajyana mu ntambara namwe ubwanyu abona ko mutazayitsinda cyangwa murajya kuri side y'abifuza ko izi ntambara zitaba ba koloneli bibigwa b'abakawadi ba jenerali b'abakawadi banyabwoba badashobora gufesinga kamanda ini chifu wazanye intambara z'ubusazi Felix yabwiye ati izi ni intambara zo kwiyahura yes yari abizi ibyo yababwiraga nta mwarabibonye reba ntimurenge umutaru umwaka nyinshi birashize abana ba ibikoresho ingengo y'imari yatikirije bigaragara ko mu by'ukuri aho mvuga ngo igihugu cyagize ibyago kigira abajenerali b'abakawadi b'abanyabwoba kigira abakoloneli b'abakawadi b'abanyabwoba kigira abamajoro b'abakawadi b'abanyabwoba ba jenero kenyege ba kanoti kenyege ba meja kenyege badashobora kubwiza ukuri kamanda ini chifu ko iyi ntambara bagiye kubinjizamo idashoboka ariko ibi byose bikaba bizasigira n'ibibazo abanyarwanda igihugu cyacu gisanzwe gikeneye abaturanyi kugira ngo dushobore gusavayivinga cyangwa kubaho aho ukabona ko bahisemo kubw'inda zabo ko imitungo bavana hariya nta munyarwanda ugira icyo ayibonamo kuko baza kuba ishuri abarimu babaye bagakweto ekonomi imirapfa bajya batubwira ngo imigira kubuye ariko se mu by'ukuri bimeze gute ubuhinzi barabwishe aho ubona ko mu by'ukuri FPR ya feyirinze nkaba narangije ikiganiro nongeye gukangurira bariya bajenerali ibitekerezo niba hari abagifite ako kanya iyo ispase byibuze yo gutekereza ejo hazaza kubera ko hari ibishobora kuba abantu bashobora kuzatungurwa yamenyabije ko afite igisirikare ariko hari igihe ngo biringire inkumi mu nzu bwagiye gutambaza abantu bashobora kuzatungurwa babona imvura y'amabombe muri Kigali ku makuru ngumya kubona Kagame ateragoma batangira operasiyo muri Kigali bizagenda gute abanyarwanda n'abanyarwandakazi nk'uko bisanzwe rero kuri radiyo umwe tuba tubazanira ibitekerezo bitandukanye tunasaba namwe mwaba mutwumva kujya mutwohereza ibyifuzo byanyu mukungura n'inama ariko tubabwira ngo u Rwanda rurimo rurinjira mu bibazo bikomeye cyane aho isaha iyo ari yo yose Kagame arinjiza igihugu mu ntambara kandi atazatsinda bigaragara ko mwenika mu Rwanda uriwe uzahahombera uzahapfira kuko bafite indege azashyiramo bacyomoro bakambuka kujya muri za Arabia Saudite cyangwa za Qatar ariko bene ingofero bo bazarimo bishwa ku rugamba ngo bamurwanirira mwene rutagambwa ariko ibi byose akaba ari ubugwari bw'abajenerali 54 dufite habuzeho umujenerali washyira ibintu ku murongo ariko ntari narenga mfite icyizere kubera ko mpeza ni muntu kandi ibi byose iherezo
murakoze rero ntabwo tuzadukora ibiganiro bito bito cyane, tuganira ku bintu biba bikomeye cyane, decisions zikomeye ziba zisaba ubushishozi, kuzitondera no kubanza kugira amakuru ahagije nk'uko bisanzwe. Rero mwari kumwe nanjye François Mutuyemungu ku ruhande rw'ubuyobozi bwa Radio Umwe, nshimira n'abatekinisiye ku ruhande rw'ibyuma, namwe mwese kandi mwe badukurikiranye gatanu kuri gatanu. Murakoze. Mwari kumwe nanjye François Mutuyemungu, naho ubutaha.